abantu turahemuka Mana yacu niyo kwizerwa bakabahemuki usura kuzamura ikiganza abiringiye zamura amaboko yawe gutya yo ndetse Tell your neighbor, are you good? kandi nukora nk'abantu ikimana kuvuzo kizasohora kandi wowe ujya uhemuka
ukomeza isezera kugeza ibihe ibihumbi. kandi we ukomeza isezera kugeza ibihe ibihumbi. Mana numeze nk'abantu we. Ushobora kuzamura mu kiganza. Komeza isezerano kugeza ibihe ibihumbi. Mana numeze nk'abantu we. Ngwino umwanya wagiye. Bwana asifiwe. Tugiye kuririmba ngo imyaka 38 ishize Yesu arahanyura. Mu yandi magambo ntago nzi imyaka umaranye icyo kintu ufite ku mutima, ariko uyu munsi Yesu arahanyura. I don't know how long you had that. I don't know how long you've been in your situation, but Jesus will pass by today. Jesus will pass by today. Let Jesus pass by in your life today. Hari kidendezi cyitwa Betesida i Yerusalemu. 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 Hari kidendezi cyitwa Betesida. Kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi. Nuko umuntu wese wabanzaga kujyamo amazi yidurije niwe wakiraga. Nuko umuntu wese wabanzaga kujyamo amazi yidurije niwe wakiraga. Nuko umuntu wese wabanzaga kujyamo amazi yidurije niwe wakiraga. Nuko umuntu wese wabanzaga kujyamo amazi yidurije niwe wakiraga. Nuko umuntu wese wabanzaga kujyamo amazi yidurije niwe wakiraga. 38 irangiye Yesu arahanyura, aramubona, aramubwira ati haguruka wikorere uburiri bwawe wigendere. Aramubwira we haguruka we wikorere uburiri bwawe. 38 irangiye Yesu arahanyura, aramubona, aramubwira ati haguruka wikorere uburiri bwawe wigendere. 38 irangiye Yesu arahanyura, aramubona, aramubwira ati haguruka wikorere uburiri bwawe wigendere. 38 aramubwira haguruka. Mirongo
itatu arahanyura aramubona aramubwira ati haguruka. mwese mwayimenye uko bigaragara mushobora gushaka kuzamura amaboko 30 Yesu wacu we aramubwira ati tunaweza kufanya hivi nito 30 Yesu wacu we tuzamure uje twese haguruka vino 30 birangiye aramubwira haguruka vino 'Dusimbuke gusa n'umunsi w'abagore mureke dusimbuke nanjye ndankuramo inkweto. yeme muzamura amaboko dore Imana icyubahiro ibintu byakomeye kabisa nawe zamura amaboko uri inyuma. Hallelujah gwino litateni jina la Mungu wetu kabisa. Mwambie shetani na jeshi lake tutateni jina la Mungu wetu. Gwino mwambie shetani na jeshi lake tutateni jina la Mungu wetu. Mwambie shetani na jeshi lake tutateni jina la Mungu wetu. Mwambie shetani na jeshi lake litateni jina la Mungu wetu. Mwambie shetani na jeshi lake litateni jina la Mungu wetu. Mwambie shetani na jeshi lake litateni jina la Mungu wetu. Mwambie shetani na jeshi lake Mungu wetu.
microphone iri kuvuga irimo navuga haleluya hallelujah. hari abahungu nka batatu banyongoreye ngo mbahe iminota 3 ngo basirimbe. There are 3 men who just came in my ear and told me that they wanted to go Sirimba.